Akarere ka Gicumbi ni kamwe mu turere tw'imisozi miremire y'amajyaruguru y'u Rwanda, gafite ubuso bungana na kilometero kare 429. Aka karere gafite imirenge 21 kandi gatuwe n'abaturage basaga 442,000. Ugeze muri aka karere uzasanganirwa n'imirima itatse ubwiza utasanga ahandi, ugatangazwa n'uwo mutako w'amashyamba n'amaterasi y'indinganire. Amaterasi y'indinganire ubu yabaye ipfundo rikomeye mu guhindura imibereho y'abatuye mu misozi miremire y'aka karere. Inyungu nyebutatu y'aya materasi ishingiye ku gufata ubutaka ntibutwarwe n'isuri, kongera umusaruro, kandi aterwaho ubwatsi bugaburirwa amatungo. Abaturage bavuga ko bari bamerewe mbere y'uko aya materasi abageraho. Ndinganire kubera nta n'ishwagara twakoreshaga twebwe, byarumaga cyane. Amaterasi ataraza hari ahantu habi cyane, hari amasuri, habaga hari ibyondo, ariko kuva baducira aya materasi ndabona nta kibazo gihari, kuko badukoreye amaterasi afite ubuziranenge. Umushinga Green Gicumbi ugamije kugira Gicumbi itoshye binyuze mu kubungabunga ibidukikije, ukorera mu mirenge icyenda y'aka karere ka Gicumbi, ariyo Bwisige, Byumba, Cyumba, Kaniga, Munyagiro, Mukarange, Rubaya, Rushaki na Shangasha. Iyi mirenge imaze gukorwamo hegitari 650 z'amaterasi yikora. By'umwihariko kandi muri iyi mirenge uzasangamo izindi hegitari 600 zimaze gutunganywaho amaterasi y'indinganire, uzasanga mu mirenge ya Byumba, Cyumba, Kaniga, Munyagiro, Mukarange, Rubaya, Rushaki na Shangasha. Bamwe mu baturage bo muri iyi mirenge yaciyemo amaterasi y'indinganire barata inyungu bamaze kugeraho, kuko byabahinduriye ubuzima. Ubu ngubu umusaruro nibwo uboneka cyane, kuko bahaciye nyine amaterasi nese ko ubundi amasuri yabitwaraga akaba atakibijyana. Ubu ngubu nibwo tubona umusaruro uhagije. N'ubusanzwe dusanzwe dufite inka imwe gusa, hari icyo byahinduye kuko ubwatsi bwariyongereye buba bwinshi, n'ubuhaname buba bugufi, ntibwongera guhanama cyane, buba bwinshi, ubwatsi bwariyongereye. Nabonye hano akazi mu ndinganire kamfashije kwiteza imbere, kuko mu by'ukuri ni akazi nari mfite, nirwaga nicaye ku muhanda, yenda bigatuma n'umugore n'umwana batabona icyo barya. Ariko Green Gicumbi imaze kugera hano iduciye amatarasi, nabashije kubonamo akazi, bikamfasha kugaburira umuryango wanjye. Kandi ikindi gikomeye nakuyemo mituweli, ndihira umuryango wanjye mituweli, mbese urumva ko ubuzima bwari bumeze neza. Mu bikorwa by'ingenzi by'umushinga Green Gicumbi harimo gusazura amashyamba, kubungabunga amasoko y'icyogogo cy'umugezi w'Umuvumba, gutuza abaturage mu midugudu ihangana n'imihindagurikire y'ikirere, kubafasha gucana batonona ibidukikije cyangwa ngo bahumanye ikirere, ndetse no gutunganya amaterasi y'indinganire. Umuyobozi wa Green Gicumbi, Injiniya Kagenza Jean Marie Vianney, atangaza ko umushinga Gicumbi itoshye, Green Gicumbi, ugamije kubaka ubudahangarwa bw'abatuye Gicumbi ku bijyanye n'imihindagurikire y'ibihe no kubungabunga amasoko y'icyogogo cy'umugezi w'Umuvumba. Ku birebana n'umusaruro amaterasi y'indinganire amaze gutanga, avuga ko hari byinshi amaze kugeza ku baturage bijyanye no guhindura imyumvire n'imibereho yabo. Umushinga ufite intego nyamukuru yo kubaka ubudahangarwa, cyane cyane ku ngaruka z'imihindagurikire y'ibihe. Uyu mushinga rero ufite ibikorwa bitandukanye, cyane cyane ibikorwa bijyanye no guhangana n'imihindagurikire y'ibihe, ariko urugero twatanga ni nk'ibi bikorwa byo kurwanya isuri birimo amaterasi y'indinganire akorwa. Hari ibikorwa byo kwigisha no gufasha abahinzi gukora ubuhinzi bwihangana imihindagurikire y'ibihe, ibikorwa byo gutera amashyamba, ibikorwa byo kubaka imidugudu ariko nayo yihanganiye ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe, idashobora gutwarwa n'ibiza uko byaba bije igihe cyose. Hanyuma muri aya materasi, nk'uko wari ubimbajije, amaterasi ubundi ni uburyo bumwe mu mihingire bwo kugira ngo abantu baringanize ubutaka ariko barwanya isuri. Muri aya materasi hano harimo ibintu bitandukanye mubona, yaba uko iterasi rikoze, ariko hagati aha ngaha muri bubonemo ibyo twita waterways cyangwa se inzira z'amazi. Inzira z'amazi ubwazo zifata, twubaka uburyo dushyiramo ibiti gakondo n'ibyatsi ku buryo twubaka amazi ntagende, amazi n'ifumbire bigasigara mu murima. Noneho n'ibihingwa uhinzemo, noneho ya fumbire washyizemo. Bigabyara umusaruro. Ni ukuvuga ko nk'ubu twafashe abahinzi gukorera amaterasi mu mirima yabo, bibaha akazi, ariko nanone tubafasha nanone kurumbura ubutaka bwabo kuko bwari bwararumbye, bwaragundutse. Kuba bwaragundutse, twabasha gushyiramo ishwagara, ifumbire y'imborera, hanyuma n'imbuto y'indobanure. Ibi rero icyo byabyaye ni iki? Bituma umuturage yungukiyemo iki? Umusaruro hano nk'aya materasi turimo hano uyu munsi ya Gicumbi, mu murenge wa Byumba, hano Kibari, abaturage ubwabo baravuga ko umusaruro wikubye inshuro 3, aho ari umusaruro uriyongera, ariko no kurwanya isuri nabyo bigakorwa, kandi nanone umuhinzi umworozi akaba afite icyizere cyo guhinga uyu munsi n'ejo hazaza, kubera ko ubutaka bwe, ibihingwa bye bidatwarwa n'isuri. Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi, Emmanuel Nzabonimpa, atangaza ko umushinga Gicumbi Itoshye wabaye igisubizo ku banyagicumbi, kuko abaturage barenga 21,000 babonye akazi, kandi hamaze gutunganywa amaterasi y'indinganire agera kuri hegitari 600. Hari ku mushinga wa Green Gicumbi. Nk'uko mukabona, ni akarere gafite imisozi miremire ku gice kinini, aho akenshi usanga duhangana n'ingaruka z'ibibazo bituruka ku mvura nyinshi, ndavuga isuri, ibyangirika, umusaruro w'icyayi wangirika bitewe n'amazi menshi ahurizwayo. Rero nituvuga kubungabunga ibidukikije, twahera ku mushinga wa Green Gicumbi dufite, uri kudufasha guhindura amateka, yaba mu kuvugurura amashyamba, aho tugeze ku buso buri hejuru ya hegitari 747. Wareba ku materasi ndinganire, ari n'aya turimo hano, hari hegitari muri rusange hegitari 600 zimaze gukorwa z'amaterasi ndinganire. Hakaba amaterasi yikora ku misozi dufite, aho tumaze gukora nabwo hegitari zirenga 600 nazo dufatanije n'umushinga wa Green Gicumbi. Hari ibikorwa byinshi rero byo gukora, byinshi byinshi, no gutunganya inzira zitwara amazi. Ibyo nibyo biri gukorwa muri rusange, ariko uretse na Green Gicumbi, n'ubusanzwe hari n'abaturage ubwabo. Nimunabibona ku misozi aho mugenda, mubona ko abaturage bagenda bagerageza gukora byinshi bijyanye no gutera amashyamba n'ubundi kwikora amaterasi ndinganiye n'ibindi. Nuko rero duhagaze, ni akarere turangaye gato, ibyo byose ntibijyeho, dushaka gushuka twarwana n'ibibazo byinshi kurusha kwirinda. Ibi bikorwa nubwo babikora mu mirima y'abaturage, turagira ngo tubibutse yuko n'ubundi abaturage nabo ubwabo, ababishoboye bafite imbaraga, bahabwamo akazi. Ubwo ni imirimo iba iri gukorwa. Ikindi kandi, yaba n'imbuto bashyiramo, yaba n'ubwo bunguka, ayo ni amafaranga agenda bahindura imyumvire cyane cyane, ariko bibumbiye amakoperative. Rero icyo dushima cyane kugeza ubu ni uko abaturage bageze ku 21,000 bahaye akazi muri uwo mushinga. Uretse amaterasi y'indinganire agera kuri hegitari 600 amaze gukorwa, umushinga Green Gicumbi watunganyije andi materasi yikora ku buso bwa hegitari 650, haterwa ibiti bivanga n'imyaka ku buso bwa hegitari 600, hamaze kubakwa uturimashuri dutandatu, hubatswe ibigega bifata amazi bifite litiro 2400, hubakwa biyogazi 10 ndetse na rondereza. Muri uyu mushinga abaturage bagera ku 21,015 babonye imirimo, hatangwa ibigega bya plastique bifite metero kibe 318, hubakwa ibigega by'amazi bifite metero kibe 1495, kandi hanatunganywa ingemwe z'icyayi zingana n'600,000. Hubatse umudugudu mu murenge wa Mukarange, hakaba harimo kubakwa umudugudu ntangarugero mu kubungabunga ibidukikije mu murenge wa Rubaye. Green Gicumbi ni umushinga ushyirwa mu bikorwa n'ikigega cy'igihugu cyita ku kubungabunga ibidukikije FONERWA, ku nkunga y'ikigega mpuzamahanga cyita ku kubungabunga imihindagurikire y'ikirere, Green Climate Fund. Uyu mushinga uzamara imyaka 6, ukoresha ingengo y'imari ingana na miliyari 33, ni ukuvuga nibura miliyari zisaga 5 buri mwaka. Ubu umaze imyaka 2 ukorera mu karere ka Gicumbi.